Reka mbasuhuze mbifuriza amahoro y'Imana, imigisha y'Imana kuri ba bandi bayifuriza abandi. Banyarwanda, Banyarwandakazi, nshuti z'u Rwanda, namwe mwese mwumva runo rurimi. Uyu munsi nzinduwe n'uko maze iminsi ntekereza ku bintu bikorerwa mu gihugu cyacu, kuva igihugu cyacu cyakwitwa igihugu cyacu kugera uyu munsi. Kuko hari igihe cyitwaga hari agace kitwaga Rwanda rwa Gasabo, hariho izindi Mpugu, hariho Nduga, hariho Gisaka, hariho Ikinyaga, zari Mpugu nyinshi, hariho Rukiga, zari nyinshi. Izi Mpugu zose zije guhuzwa ziza kwitwa u Rwanda. Kuva iki gihugu cyakwitwa u Rwanda gifite amateka rimwe na rimwe ubona adashobora guhuza bene gihugu ngo babe bayahuriraho, bitewe n'uburyo yubakitse. Kuko iyo ugiye kureba usanga amateka cyangwa se uburyo iminsi mikuru twizihiza twagakwiye kuba duhuriraho tukanayiganiraho, uburyo yizihizwa yitirirwa abantu bamwe muri twebwe bitewe n'inyungu baba bayafitemo, bitewe n'abari ku butegetsi ba bandi biyitiriye ibyo bita moko. Uzitegereze neza, yari Abahutu hariyo minsi bagira biyizihiza bakavuga bati twebwe iyi minsi ni yacu, iriya ntitureba. Yari n'Abatutsi nabo ngo bajeho nabo baza bavuga bati iyi minsi ni yacu, iriya ntitureba. Ariko wakwibaza ati se birakwiye koko mu gihugu kimwe ko abenegihugu batagira byibuze n'umunsi n'umwe bahuriraho? Ugiye gucukumbura neza hari iminsi ibiri ubundi yagakwiye kuba yizihizwa, ariko umwe muri yo bitewe n'uko n'uburyo wakoreshejwe n'uburyo abandi bawubonye usanga bitakunda, kuko urakurura bakakubaza izo mpaka n'uwazicaga. Ni umunsi bita kamarampaka. Umara impaka hagati yande nande, ese byagenze gute? Usanga harimo kaje ku buryo abantu bamwe bavuga bati ibi ngibi byagakwiye kuba biriho, ariko wajya kureba ku rundi ruhande ugasanga nabo ntibiri bwemere. Igitangaje rero ni uko hari umunsi twagahuriyeho twese, kandi twese tuwuvuga nuvuga ngo baba ari abawurwanya mu bikorwa, baba ari abawurwanya bawiyitirira kugira ngo bawambure abandi, baba ari abumva ko ari uwabo bwite. Ariko iryo zina nuko niyo nyito biguma kwa kundi, baba ari ababihisha kugira ngo bitavugwa, baba ari ababitesha agaciro mu bundi buryo nk'uko bimeze uyu munsi, ariko bisigara bivugwa. Umunsi w'ubwigenge bw'igihugu cyacu, hari abavuga ngo waharane ngo ubwigenge bwasabwe n'umwami, hari abavuga ngo bwahawe abitwa cyangwa se bashaka kwitirira ubwoko bw'Abahutu, ubwo umwami baba bamwitiriye ubwoko bw'Abatutsi. Ariko bose icyo mbikundira ni uko twese duhurira kuri iryo jambo, uko habayeho ubwigenge bw'igihugu cyacu. Ikibazo ni uko tubivangavanga, tukabivangavanga ntitwumve ko twabaye nk'ibindi bihugu kwigenga no kwipakurura abakoloni bari baraje gukoroneza igihugu cyacu. Kabone ko icyo gihe hazamuwe ibendera bwa mbere riranga igihugu cyacu nk'u Rwanda, ubu hamanurwa, ko sinzi avuga ko ryanururukijwe kuko hururutswe ikintu gifite agaciro, hamanurwa ibendera ry'Ababiligi. Bivuze ngo uyu munsi twakawuhuriyeho, ariko FPR yaraje uwo munsi irawuniga inawukuraho, inawukura mu mitwe y'Abanyarwanda kutigeze ubaho, inarangije no kuwuzimangatanya burundu. Niba baraje gukorera Ababiligi ntawamenya, baza bavuga yuko ibendera ryazamuwe riri mu kumanura ibendera ry'Ababiligi ritagomba kujya habona, ritagomba no kugaragara. Ariko ntibigeze bereka Abanyarwanda bati dore ikosa riri muri iri bendera kugira ngo turihindure, bo gusa baraje bazana igitambaro cyabo cyururutse ibendera ryagagize amateka, bazamura igitambaro tutazi iyo cyavuye. N'uyu munsi nicyo kiri muri wone iki gitambaro. FPR yagakwiye kubi idufasha ikamanura iki gitambaro cyabo, hakazamura ibendera ry'amateka Abanyarwanda bashobora guhuriraho,
kabone ko iyi nyito twese baba ari abiyitirira biriya, baba ari abiyitirira ibiki, baba ari abiyitirira ubuhutu, baba ari abiyitirira ubututsi, bose barangiza bemeza ko igihugu cy'u Rwanda hari igihe cyabonye ubwigenge. Igituma rero mbabwira ngo turabivangavanga ni iki? Ni uko twananiwe gutandukanya kugira uburenganzira bw'uwo ari we wese mu gihugu no kwigenga ku bakoloni bari baramaze kudukoloniza, baratugize nk'aho turi intara imwe mu ntara z'Ababiligi. Naho ubundi kuvuga ngo umunyarwanda yigenze ku wundi, ntabwo ibi bintu bibaho. Umunyarwanda afite uburenganzira bungana n'ubw'undi. Nibyo twagombaga guharanira mu kubanisha Abanyarwanda. Nta munyarwanda wigenga ku wundi. Umunyarwanda afite uburenganzira bwo gutunga ibye nk'uko undi munyarwanda bitunze. Ubwigenge twaharaniye tukumva yuko bwari ubwigenge buva munsi y'abakoloni. Niba ubwami bwari butuyoboye nabi, byagombaga kuba revolution y'impinduramatwara ku bwami, kabone yuko abahawe ubwigenge barimo Kayibanda n'abandi bo basabaga umwami kuguma ari umwami, noneho bakamushyiriraho premier ministre. Bivuze iki? Bo ntabwo barwanaga n'ubwami. Bivuze ngo ntibarwanaga n'ubwami nk'uko ab'uyu munsi bashaka kuducurika. Munyumve neza. Nanone bwa bwami bukagaruka buti ni twebwe twagiye gusaba ubwigenge muri ONU. Urumva aba bantu bose uko ari babiri bari bafite ikintu kirimo kibicaye hejuru nk'abenegihugu. Ubwigenge buje rero babukusanyirizamo na ba bandi batashakaga kurwana n'ubwami, ahubwo bashaka ko umwami ariho, babitirira ibintu bidahari, kuko uyu munsi Kayibanda hari yasobanura ibindi. Umunsi turamutse tugize Kayibanda akaza akatubwira uburyo yasabaga umwami n'uburyo umwami yamubereye ikigwari, twasangaga Kayibanda yarashaka kubaka ubwami bufite ubwigenge butagengwa n'Ababiligi. Ababiligi bakabanza bagataha, noneho Kayibanda n'umwami bakicarana, igihe benda cyazagera hakaba amatora asesuye. Noneho bya bindi tuvuga tuti ni kamarampaka, impaka zikarangira n'umwami ahicaye. Nubwo bajya bamwe batubwira ngo yari ahari, abandi bakatubwira ngo yari yahungishijwe, abandi bakatubwira ko atari ari mu matora, ni ibintu batubwira byinshi utamenya ibyo ari byo. Ariko icyo gihe iyo Kayibanda aza kumvirwa, ubu umwami Kigeli ntabe inzibamatwi, akaba yarumvise ibyo yamusabaga akemera kuba umwami, bakamushyiraho premier ministre. Umwami niba kuko ari wari wagiye gusaba muri ONU ko hagomba gutangwa ubwigenge, usibye ko n'ubu bwigenge duhabwa nge sinzi aho buva. Ubwigenge buraharanirwa, burya twagombaga kurwana n'Ababiligi tukabirukana tugasigara twigenga. Ni nayo mpamvu n'uyu munsi bakidukoroneza, ni nayo mpamvu n'uyu munsi bacyumva yuko iteka baciye ari ryo tugomba kugendera munsi. Ni nayo mpamvu uyu munsi baduteragirana n'Abanyamerika n'Abanyaburayi bakirwa badusimbura, naho bamwe bakaza bagahagarara aha tukayoboka, abandi bagahagarara tukayoboka. Ntiturigenga, tugomba kubwira aba bazungu ko tugomba kwigenga, ntabwo tugomba kumarana kubera ko batuzaniye ibibunda byo kujya kumara abavandimwe bacu bari mu mashyamba ya Kongo. Ntabwo tugomba kugendera mu bitekerezo byacu kubera yuko baduhaye imihoro tugatema abaturanyi. Oya, bigomba guhagarara mu mitwe y'Abanyarwanda. Ubwigenge bw'Abanyarwanda hagati y'Abanyarwanda n'abandi ntibubaho, habaho uburenganzira bwa buri uwo ari we wese bungana n'ubw'undi. Nk'uko ibindi bihugu byemera ku bwigenge bwabo, amatariki bwabereyeho birukana b'abazungu babuhuriraho nk'abene bihugu by'ibyo bihugu, ntabwo bivuze yuko muri ibyo bihugu hatari harimo amakimbirane. Ntabwo bivuze ko muri ibyo bihugu byabari bayobowe neza n'abari babayoboye kandi bari abenegihugu. N'uyu munsi ntabwo bayoboranye neza, ariko bageze kuri cya kindi bita ubwigenge baravuga bati ni ubwigenge bwacu. Ariko kubera ko twe twabuhawe nk'impano, rimwe na rimwe usanga tubwitirira hari ko butuzuye. Ni nayo mpamvu ubona FPR ishobora kuza igafata ibendera rifite amateka ikaryururutsa, ikazamura igitambaro tutazi aho yagitoraguye, ikakigira ibendera itatubwiye n'impamvu. Kubw'ibyo rero bavandimwe, mu kurangiza, abatuzanamo iminsi mikuru ngo ni ukwibuka ngo abapfuye ngo bakabita abatutsi gusa nk'aho aribo bari batuye mu gihugu bonyine, abatuzanamo ngo iminsi y'intwari kandi ari ibigwari byateye abavandimwe bikaza kubakindagura bikanga kuganira nabo,
n'abandi bose bashobora gukopera FPR. Mubanze mureke tubanze tuharanire kwigenga kuri bariya bagira bamwe muri twebwe ibikoresho, ku buryo umuntu bamuziba ubwonko n'amaso bamuha imbunda akumva yuko na izo bahaye Saddam zitari imbunda, akumva ko izo bari barahaye Kadafi zitari imbunda, akumva ko izo bari barahaye abo bica bose aba bazungu zitari imbunda. Tugomba kwigenga kuri aba bazungu, igihugu ni icyacu twese, tugomba gusasa inzobe tukabiganiraho uburyo tugomba kuyoborana, hanyuma muzarebe yuko tutagera ku ntsinzi, igihugu cyacu kigakura Afurika mu bukoloni bwaje mu bundi buryo. Batubeshya yuko ngo dufite ubwigenge kandi ari ubwo baduhaye. Tugomba guharanira ubwigenge rero kuri aba bantu bumva yuko aribo bikomerezwa kuturusha, kuri aba bantu bakoresha bamwe muri twebwe kurimbura abavandimwe bacu cyangwa kuturimbura ubwacu. Tugomba guhagarika izi mbaraga, twamara kuzihagarika tukaba twigenze mu gihugu. Imana ibampere umugisha.